Abakunzi ba Rubavu, mukomere kandi mukomeze kugubwa neza aho muherereye hose. Rero twabazaniye ikibanza cyiza cyane. Iyi ni Rubavu Buy and Sell. Ushaka ikibanza kiri ahantu heza commercial cyangwa se gutura, aho washyira nka appartement kandi hakunzwe, hameze neza i Rubavu, hamwe n'umupaka muto aho bita kuri Petite. Iki kibanza niho giherereye kandi ni kinini cyane. Ayo ma etaje mubona ari ku muhanda wa kaburimbo kuri Petite neza neza neza. Iki kibanza urabona ko nacyo ni nk'icya kabiri uvuye ku muhanda munini wa kaburimbo, ariko ni ahantu heza, ni ikibanza cyiza cyane tuba twabahitiyemo cy'uburyohe. Wowe ufite amafaranga rero, ufite inzozi zo kubaka inzu nziza i Rubavu, cyangwa se ufite umushinga wo kubaka inzu igezweho hano i Rubavu, iki kibanza rwose niyo mahitamo yawe. Nikigucika uraba uhombye cyane. N'iyo annexe y'inyuma ubonye irimo, ni ikibanza kinini cyane gifite metero kare 600, gishaka rero 55,000 by'idolari. Urabona ko kiri ahantu heza cyane haryoshye, ku buryo inzu wahubaka rwose ni ahantu haba clientèle cyane, n'amazu yaho yaba gukodesha arahenze, ni ibiciro biba biri hejuru cyane. Ikibanza rero kiri ku giciro cyiza cyane ugereranije n'uko kingana n'agaciro kacyo n'aho giherereye. Ni ikibanza rwose wowe ufite umushinga wo kuzubaka i Rubavu cyangwa se ufite amafaranga kuri banki, nakugira inama yo kuyazana ukayagura iki kibanza rwose, niyo waba udafite gahunda yo kubaka vuba, ariko ni ikibanza cyakubyarira inyungu. Ni ikibanza cyiza rero, muduhamagare kuri Rubavu Buy and Sell, nimero zacu ni izo ngizo. Ubundi nawe utarakora subscribe, ukore subscribe niba ibyo dushyiraho bigushimisha. Ariko iki kibanza giherereye mu murenge wa Gisenyi kuri Petite neza, ku bahazi kuri ya etaje iri imbere ya bariyeri ahantu haba hari abapolisi, iki kibanza nacyo niho giherereye neza. Ku mashusho ndakeka mwagiye mubibona aho giherereye ku bahazi, dore ngaho urabona ko ari ahantu hari mouvement ku rwego rwiza cyane kandi ku rwego rwo hejuru. Iki kibanza rero ntikigucike, zana ayo mafaranga rwose, ba nyiracyo barahari, ifite ibyangombwa byuzuye, urabona ko kiri ahantu heza cyane. Ntikigucike, ni 55,000 by'idolari kandi harimo n'ibiganiro washimye. Murakoze cyane, mugire ibihe byiza.